Wabipositinga. Ese reka ndebe. Reka ndebe. Wajya gufata video ukambwira. Ngiye kukwereka videwo ya Mpano ari kwirwanaho. Ngiye kukwereka videwo ya Mpano ari gukora umuti. Ngiye kukwereka videwo ya Mpano ari guhimbaza Uwiteka. Cyakoze ya Mpano ntiyisondeka, n'Imana ntiyamusondetse. Ya Mpano ntiyisondeka, n'Imana ntiyamusondetse. Ngiye kukwereka videwo yose full umukoko, videwo yose tanu kwa tanu, videwo yose tanu kwa tanu. Cyakoze ya Mpano ndamwihanganisha kuko ibimubayeho ni agahomamunwa pe. Ibimubayeho ni ikimwaro, ni igisebo, ariko nyine kuba byagiye ku karubanda, reka natwe tubibone ndetse tunabivuge, kuko ntabwo ari twe twafashe iriya videwo, si natwe twayisohoye. Mureke twihere amaso rero tunabivuge, gahunda kabisa zigende neza. Nyuma y'icyumweru cyangwa se ibyumweru 2 biraba byibagiranye, n'abandi bagiye baza ba Jihadi, bande bose bakimenye, ibyo bikibagirwa kuba babonye ibijyanye na sisiteme zabo. Reka mbereke videwo rero. Ariko rero ukuntu tugiye kubigenza, hano kuri YouTube ntabwo byemerewe gushyiraho amashusho nk'ariya, amavidewo nk'ariya y'urukozasoni, amavidewo y'abantu bakuru nyine bari mu gikorwa nyine, ibikorwa nka biriya barimo barasesengura neza za ndani. Ntabwo byemewe. Ariko ikintu ngiye gukora, ngiye kuguha détails, ngiye kukubarira inkuru nk'uri kuyireba. Njye videwo maze kuyireba kano kanya, kano kanya videwo maze kuyireba. Ngiye kuguha uko yatangiye n'uko yarangiye n'ibyabereyemo hagati, uko bakoze umuti, amaposteri bakoze, ibyo baganiriye, uko bihindukizaga, byose ngiye kubikubwira. Uraba umeze nk'uri kureba videwo. Ibintu ngiye kukubwira ntabwo biba bitandukanye n'uri kureba videwo. Cyakoza uyishaka mu buryo bw'umwihariko anyandikire muri comment, ubundi mukubita akavidewo nawe agenda yisesengurira. Ariko hano kuri YouTube ntabwo byakunda. Reka nguhe videwo yose, reka ngusesengurire. Apana kugusesengurira, ngiye kukubarira, ngiye kukubwira ukuntu byagenze kuva ku iyi minota 10 yose. Ngiye kubikubwira kuva ku munota wa mbere kugera ku minota 10 videwo ifite. Ngiye kubikubwira neza cyane. OK, twagiye. Mera nk'uri kureba videwo. Hari mu cyumba, yari inzu ya kadasitere nziza, mu cyumba, amatara acanye, amatara acanye. Ya Mpano n'uyu mukobwa ntashatse kuvuga amazina ye, ariko mwese muri kumubona, bicaye ku buriri. Idirishya ryari rifunguye, nta marido ariho, wumva amajwi y'abantu hanze, ariko abo bantu nyine batabona, kuko ibirahuri biba bisa nk'aho ari fumé. Umuntu uri mu nzu aba areba abo hanze, ariko hanze atamureba. Nk'uko icyumba cyari kimeze, bicaye, itara riri kwaka, umukobwa yicaye inyuma, ya Mpano asa nk'umwicaye mu gatuza, amwegamyeho. Ya Mpano nta kintu yari yambaye hejuru, ariko umukobwa yari yambaye hose, yambaye agasengeri, yambaye n'agakabutura k'akajezi, agakabutura k'umweru. Ya Mpano amwegamye mu gituza, bari guseka, bari gusomana, ariko ubona ko ya Mpano ari umukobwa ari gushaka gukora kuri za ndani za ya Mpano mo imbere mu ikabutura acishijemo, ya Mpano agasa nk'umufata amaboko. Ariko ubonaga ko bifashe videwo ari ibintu baziranye, kuko umukobwa yarimo abwira ya Mpano ngo: "Ariko ya Mpano, wajya gufata videwo ukabanza ukanteguza." Ariko mana nyine, ubona bose ari ibintu baziranyeho, bari ibintu kuba videwo iri gufatwa bose babibona. Ubwo basomana gake gake, baganira, banaseka, ubona ko ari abantu basanzwe baziranye, ubona ko atari abantu bagiye gukora ibyo bintu bwa mbere, ari abantu basanzwe babikora. Ubwo ya Mpano yahise ahaguruka ku buriri, ajya ku ruhande, akuramo na boxer yari yambaye, boxer ahita akuramo boxer. Akimara gukuramo boxer, arahindukira abwira umukobwa ati: "Se chérie, washyizeho amarido kuri ririya dirishya ko abantu bari hanze bashobora kutubona?" Umukobwa birebaho, yari afite amatsiko yo kubona nyine ukuntu gahunda zigiye kugenda, ahita abwira ya Mpano ati: "Chérie," ati, "humura, nta kintu kiri, nta muntu uri butubone." Bari bicaye ku gitanda cyiza rwose gifite cuir y'icyatsi, muri kukireba. Noneho ya Mpano ahita agaruka ku gitanda. yambaye uko yavutse. Umukobwa aramwitegereza, biramureba. Ikintu cya mbere yakoze, yahise atamira icyubahiro cya ya mpano aracyonka. Ahise atamira icyubahiro cya ya mpano aracyonka. Cyakoza ya mpano Imana ntiyamusondetse pe, yamuhaye icyubahiro cy'abagabo. Ahita atamira icyubahiro cya ya mpano aracyonka. Arangije umukobwa ahita yigira hirya, ya mpano araza yicara ku buriri. Amaze kwicara ku buriri, yicara nyine ashyize amaboko inyuma, amaguru ari imbere. Ubu urumva nyine icyubahiro cyari kiri mu kirere. Wa mukobwa araza. Ubwo umukobwa yari acyambaye agasengeri, kano gasengeri muri kubona, n'agakabutura k'akajezi. Atangira konka icyubahiro cya ya mpano. Ya mpano wajya muri mood, umukobwa aracyonka. Mu ya mpano ajya muri mood, atangira gufatwa n'amashanyarazi ya danger. Noneho atangira guhumeka cyane, atangira gusa nk'urekura utuntu tw'udusound gake gake, "Oh my baby, oh come on," nyine utuntu nk'utwo ngutwo. Ewana, birangiye ya mpano ahita nyine ubona ko ubushake buje byatari, barasomana. Umubaby ahita ajya ku ruhande hafi na rya dirishya, ahita akuramo ka gakabutura k'akajezi, nta n'akenda k'imbere yari yambaye. Ubona ko yari yaje nyine aje yari aje azi ikimuzanye. Nta n'akenda k'imbere yari yambaye, asigana ka gasengeri, ahita aza ku buriri. Mu kuza ku buriri, ya mpano ahita abyuka. Muribuka ko idirishya nta marido ariho. Ahita ajya kuri rido, ahita ashyiraho irido, ahita afunga. Akimara gufunga, aza ku buriri, bareba muri kamera. Umubaby atangira kubwira ati ya mpano ati: "Ariko se chérie, ndabona warabaye inzobe." Ya mpano nawe ati: "Ariko se wasanga ari ukubera aya matara, iki n'iki, urumuri, iki." Barishima. Ya mpano ikintu yahise akora, bahise bose bapfukama, bararebana. Mu kumara kurebana, ya mpano, umubaby yari yamaze gukuramo agakabutura, ya mpano ahita amukuramo ya sengeri. Akimara kumukuramo ya sengeri, ewana, bahita bahoberana. Ubwo icyubahiro hasi, nawe murabyumva tayari, icyubahiro cyamaze guhura n'ikindi, ariko ntabwo biratangira gukora akazi. Batangira gusomana. Ewana, ya mwana ahita aryama, umukobwa amujya hejuru, ariko ari kumusoma, nta kindi bari batangira gukora, za ndari bataratangira kuzisesengura. Ya mpano aragarama, umukobwa amujya hejuru, barasomana, kamera ihari, bose bambaye ubusa. Bamaze gusomana, umubaby hashize nk'umunota umwe ari gusomana, umubaby ahita asubira hasi, ya mpano amujya hejuru. Ewana, arabanza akoraho, yumva ko gahunda zimeze fresh. Akimara gukoza udutoki neza, ewana, aratangira imodoka, atangira kuyishyira mu igaraje gake gake, posture imwe. Baby arishima biramurenga, atangira kugenda atakamo gake gake, arekura amasound, nawe urabyumva, ati: "Oh baby, oh my God, oh honey, oh baby," iki ni ikirumva. Bakora umuti bya hatari. Ya mpano nyine akomeza kwinjoyinga. Bigezemo hagati, umubaby nyine areba muri kamera, abona ibintu bimeze neza, azamura amaguru hejuru, barakomeza bayinjoyinga gake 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 gake. Urumva ubwo niko, ewana, umuhungu wa nyarimo arataka muri position imwe, arataka afite courage kabisa, arataka, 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 nawe akajya anyuzamo akareba muri kamera, arakomeza arataka. Ewana, iminota 10 yashize, videwo yikuyeho, nta muntu wigeze uyikuraho, ariko byari bigaragara yuko gahunda itararangira kabisa. Naho iminota 10 yahise igarukira. Ariko banza ukande subscribe. Numara gukanda subscribe, umbwire ko wayikanze, uce muri comment, mpite ngukorera umuti nawe. Ubundi rero gahunda ukuntu zakurikiyeho ni uko zarangiye. Ariko ndababaza, ese birakwiye yuko videwo y'amabanga y'umuntu nk'ariya ijya hanze? Ese ni ngombwa? Ntabwo biriya bintu ari ngombwa kabisa. Niba unifashe videwo na be wawe, videwo ibike kure, uhita umara umuntu umenya password yawe, kuko nyine ibintu iterambere ryaraje, iki n'iki, uhita umara umuntu umenya password yawe. Abahaters ni benshi. Na chéri wawe wimwizera muri telefone iriho amavidewo, kuko ashobora no kuvuga ati: "Aya mavidewo ajya hanze," yayashyira hanze nawe ubwe. Wishyira biriya bintu, ntabwo bikwiye kabisa, ibintu byo kwifata amavidewo n'ibiki n'ibyo ukayabika muri telefone yawe. Uzi ko telefone yawe ifatwa n'abandi bantu. Bika kure mu gihe uzi ko ufite izo videwo, bika kure mu gihe uzi ko ufite amafoto nk'ayo ngayo, bika kure. Kugushyira hanze kabisa biba risakira irego. Namwe murabizi, abantu namwe bagiye boro zabo zagiye zijya hanze. Bika kure, bika kure, bika kure kabisa, ntabwo bikwiye. Cyangwa se mu byifate uhite ewana ugira gutu unabisiba, cyangwa se niba utanabisibye, bika kure nyine, shyiraho password, ufunge. Kanda subscribe tubane umunsi ku munsi. Iyo ni videwo nguhaye. Niba utanyuzwe, kandi ujya muri comment dukora umuti. Urumva nkagukubita, nkagusharinga, ubundi urebere ukuntu gahunda zimeze. Kandi subscribe tubone umunsi ku munsi. Oh, iyi ni Urunigi TV, ndabakunda cyane.